komeza ugubwe neza buri wese iki ibiganiro n'amakuru tujye tukugezaho gatanu kuri gatanu ubu ni byiza byose wifuza twakubwira ko rero nyuma y'agahege k'imirwano intambara y'amagambo hagati ya mventuro ndetse na leta ya asa nta cyizere cy'amahoro iri gutanga twakubwira ko rero mu gihe umutwe wa mventuro ukomeje kurekura uduce wari warigaruriye igaruriye muri teretwari ya na rucurunamasisi mu rwego rwo kubahiriza imyanzuro ya rwanda na nayo bigamije guhosha amakimbirane no kugarura amahoro umutekano mu burasirazuba bwa repubulika ihana na demokarasi ya kongo hari abasanga guhagarika imirwano burundu bizakomeza kugorora ndetse ko bishobora gufata igihe kirekire kugira ngo nyine gishyirwe gashyirwe icyizere kugeza ubu rero haracyari nyine gucengana hagati ya guverinoma ya repubulika ihana demokarasi ya kongo n'umutwe wa emuventi w'abahanganye by'umwihariko ku ngingo irebana n'ibiganiro mu rwego rwo kurangiza iyi ntambara ari nako impande zombi nyine ziterana amagambo mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru kuri uyu wa cumi na gatatu na makumyabiri na gatatu ari kumwe na mugenzi we w'ubusuwisi perezida felix Sekedi yavuze ko nta biganiro guverinoma iteze kugirana na emuventwa n'ubwo uyu mutwe uvuga ko uri kure ku duce wari warigaruriye twakubwira ko rero yakomeje avuga ko icyo emuventwa igomba kubahiriza hari ukujya mu kigo kigiye gushyirwa nyine mu gace ka kindu kugira ngo abarwanyi b’uyu mutwe bamburwe intwaro ndetse basubizwe mu buzima busanzwe ati ntarabivuze kandi ndabisubiramo ko nta biganiro leta nyoboye yizagirana n'umutwe w'iterabwoba wa M23 hari gutegurwa uko abarwanyi b’uyu mutwe bagomba kujyanwa ikintu bakamburwa intwaro no gusubizwa mu buzima busanzwe nta yandi mananiza” perezida cisekede rero kandi yakomeje avuga ko ingingo irebana no gushyira emuventi wawe mu ngabo z'igihugu n'izindi nzego za leta idashoboka bitewe n'uko we umutwe nyine uterwa inkunga n'ibihugu bituranye bigamije gucengera mu buyobozi n'inzego zishinzwe umutekano muri repubulika Demokarasi ya kongati tuzi neza icyo emuventi we igamije isaba kwinjizwa mu ngabo z'igihugu no mu nzego za leta ni umutwe ukorana n'ibihugu bituranye bifite umugambi wo gucengera inzego z'igihugu cyacu maze nyuma bakongera kwigumura bagamije kugera ku ntego zabo benshi rero mu bumvise aya magambo ya perezida na barimo na emuventura babaye nk'abakubitwa n'inkuba mu gihe bari biteze ko guverinoma ya repubulika ya y'inimokarasi ya kongo idashobora cyangwa se ishobora kwemera ibiganiro na emuventura bitewe n'uko uyu mutwe nyine urimo kubahirizaho ibyo usabwa byose harimo no guhagarika imirwano no kurekura uduce twose wari warigaruriye muri teretwari ya rucuru nyiragongo n'amasise kuri ubu rero wakwibaza uteze muventuwayo ibibonetse nyuma y'amagambo rero aka yaheruka kuvugwa na perezida fenex Gisekedi eti beretabisi nk'umuyobozi mukuru wa M emuventuwayo yagize icyo avuga ndetse abinyujije ku rubuga rwa twita beretabisi mwagize ati kuba perezida cy'isekirite akomeje kwinangira yanga ibiganiro na mventure biragaragaza gusuzugura no kutesha agaciro inzira y'amahoro yashyizweho n'abakuru b'ibihugu byo mu muryango wa ayase mu biganiro bya rwanda na nayiro bi twakubwira ko rero beretabisi mwe yakomeje avuga ko mventure izakomeza kubahiriza ibyo isabwa yongeraho ko yiteguye nyine kurwana igihe cyose fardese yakwibeshya kubashotora cyawa kugerageza gusubira mu bice m23 kurekura mu ntangiro z'ukwezi kwa werurwa 2023 kumyabr n munyarugerero umuvugizi wungirije wa m23 mu bya politike ya gania n'umunyamakuru karnijabo wa primmid ya rwanda yavuze ko m23 itazakomeza nyine kubahiriza imyanzuro ya rwanda na Nairobi yonyine ndetse k'igihe kizagera nayo ikabivamo uho urukenyata wahoze ayobora kenya, kenya akaba ndetse n'umuvugizi mu biganiro bya nairobi aheruka gutangaza ko kumvikana hagati ya muv na, na kinshasa bikomeje kugorana bitewe n'uko impande zombi nyine zikomeje kuishinjanya kutizerana yanasabye rero guverinoma ya repubulika iharana demokarasi ya kongo gushyira m23 mu biganiro bya nairobi bitewe n'uko uyu mutwe uri kubahiriza ibyo usabwa byose ariko kugeza amaginga aya ntacyo guverinoma ya repubulika ya demokarasi ya kongera amutangariza kuri iyo ngingo mu gihe rero perezida kiseke dasaba emuventwa kujya mu gace ka kindi kwamburwa intwaro no gusubiza mu buzima busanzwe n'iyandi mananiza emuventwayo siko ibibona emuventwa ivuga ko mu gihe impamvu zatumye y'uburimirwano zirimo gucyura impunzi z'abanyeko ngo bavuge ikinyarwanda abwa uburenganzira bwabo no kwizerwa umutekano zitaragerwaho uzakomeza ku Rwanda kugeza akinshasa yemeye ibiganiro no kubishyira mu bikorwa amakuru yodukesha imboni yacu ikorera muri kivu y'amajyaruguru avuga ko nubwo hashize imisi hasa naho hari agahenge yaba fifardes na muvi 3 bose bakomeje nyine kwitegura inambara ndetse ko mu gihe ibiganiro bigamije nyine kumvikana byazakomeza ndetse intambara ikomeye ishobora kongera kubura ndetse ikaba yakwagukira mu bindi bice bigize iki gihugu by'umwihariko muri kivi y'amajyaruguru n'iy'amajyepfo ndetse bikaba bishobora gufata igihe kirekire kugira ngo impande zihanganye zibashe kumvikana nk'uko byagiye bigarukaho n'ibinyamakuru bitandukanye mu bihe bitandukanye twakubwira ko ariho ko ibintu bikomeza kuba bicanaho muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse impande zombi ni ukuvuga efe haridisi na emu ventura bari kwitegura urugamba rukomeye cyane urugamba rushobora kongera guhuza efe haridisi ndetse na emu ventura nimero iguwa ikomeza kuvuza ubu buhuhuwa rero muri repubulika ya demokarasi ya kongo ndetse twanakubwira ko kuri ubu ari kuvugwa muri ruco muri tungo haravugwa nyine nimero ikomeye hagati ya emu ventura ndetse n'igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n’abo n'ababafatanyije akatawe nyine repubulika iharanira demokarasi ya kongo iri gushinja u rwanda kuba arirwo nyir'abayazana kuba badahemba abakozi babo dore ko n’imyigaragambyo imyigaragara muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ni imyigaragara igikomeye rero yagaragayemo n'ibikorwa by'ubugezi bwa nabi n'ibindi bikorwa bibi cyane bitandukanye kuri buri twakubwira ko mu giturage cya murimbi nimuri goropomayatongo wo muri territoire ya rucuru haravugwa imirwano nyine ikomeye hagati y'inyeshyamba za M23 n'imitwe y'inyeshyamba ifatanya n'igisirikare cya frdc giswewaza lendo ni imirwano rero amakuru aturuka muri icyo gice avuga ko yatangiye nyine mu gitondo ndetse nyuma yaho guverinoma ya congo yongeye gushimangira kwidateze kugirana nyine imishyikirano na M23 ahubwo ikayisaba gushyira intwaro hasi ikajyanwa nyine mu nkambi yo gutegererezamo gusubizwa mu buzima busanzwe ni ibintu rero abayobozi ba emu ku ishami rya gisirikare n'irya politiki bahise bamagana bavuga ko nta mishyikirano nta gushyira intwaro hasi kandi nta kujya muri iyo nkambi irimo kubategurirwa muri kindi umurwa mukuru w'intara ya mineme mu birometero hafi magana ane uvuye i goma turakubwira ko iyi mirongo rero yubuye muri tongo nta ke muvendwa we ari ku ruhande rwa leta uravuga ke muvendwa ariyo yashotoye abarwanya bahoze mu mitwe y'inyeshya ifatanya n'igisirikare cya repubulika demokarasi ya kongo kurwanya inyeshyamba za emuventwa nk'uko byagiye bigorokaho nyine mu bihe bitandukanye ndetse no mu buryo butandukanye kuri ubu rero tuyari emuventwa ikaba yakozanyijeho n'igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo iharadese gusa nubwo bimeze gutyo twakubwira ko leta ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ishinja u rwanda gutuma idahemba abakozi bayo ubutegetsi rero bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo burashinja u rwanda gutuma budahemba abakozi ba leta umushahara w'ukwezi kwa gashyantare nuwa werurwe bibiri na makumyabiri na gatatu mu nama rero yahuje minisitiri w'abakozi ba leta jean piere hu n'abahagarariye ihuriro ry'abakozi ba leta tariki ya cumi na gatatu mata bibiri na makumyabiri na gatatu uyu muyobozi yasobanuye ko intambara avuga ko igihe cyabo cyashorewe n'u rwanda mu burasirazuba yatumye nyine hakoreshwa amafaranga atari yarateganyijwe minisitiri rero yagize ati ibyashowemo amafaranga byihariye bitewe n'ikibazo cy'umutekano cyatewe n'intambara y'ubushotoranyi twashojweho n'u rwanda byateye nyine ubukene ya gashyandari ndetse na werurwe turabizeza rero ko turi gukora ku buryo imishahara yakongera kujya itangwa nk'uko bisanzwe cyangwa se byahozwe byahoze nk'uko radiyo na televiziyo bya repubulika iharanira demokarasi ya kongo byabitangaje kuri uyu wa cumi na kane mata iyi nama rero yabayeho nyuma y'aho minisitiri hasabwe nyine gutanga ibisobanuro mu gihe abakozi ba leta batakamba basaba kwishyurwa imishahara yabo ya, kugira ngo nyine babashe kwibeshaho no gukora ibindi bikorwa bitandukanye bibateze imbere bakuye cyangwa se bba bafite inkomoko mu gashahari umuntu abona ntabwo ari ubwa mbere repubulika iharanira demokarasi ya kongo ishinja u rwanda kuba rushyigikira ndetse rugafasha umuti wa emuventura n'ubwo u rwanda rwagiye rubihakana akenshi rukavuga ko nta ruhuriye n’inyeshyamba za emuventura ndetse nta n'ubufasha u rwanda ruha inyeshyamba za emuventura ndetse usibye no kuba u rwanda rwarahakanye kuba rufasha igisirikare cya emuventura na emuventura nayo ubwayo igihakana kuba nyine ifashwa n'igihugu icyo ari cyo cyose by'umwihariko u rwanda emuventure shimangire ivuga ko nyine nta n'urushinge ruraturuka mu rwanda ruje gufasha inyeshyamba za emuventure nk'uko nyine byagiye bitangazwa mu bihe bitandukanye n'abategetsi ba repubulika Demokarasi ya nga aribyo byanatumye hagati y'u rwanda ni congo nyine imiyoborere cyangwa se nanone umwuka wakomeje kuba mubi cyane kubera ko nyine n'ubundi na rw'u rwanda narwo ruvuga ko igisirikare cya repubulika ya demokarasi ya kongo fpr desi cyangwa se guverinoma ya kongo arifatikanya n'umutwe w'iterabwoba wa fbr ni umutwe rero ugizwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane bakaba bari kubarizwa mu mashyamba ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo